Muri uku kwezi kwa gatatu hano mu mahanga harimo ategurwa hirya no hino umunsi mpuzamahanga w'umugore. Umunsi mpuzamahanga w'umugore kaba ari igikorwa ngaruka mwaka kigenda kirushaho gukomera mu gutegurwa kuko ni umwanya abanyarwanda n'inshuti zabo bahura bakaganira ku mateka atandukanye yaranze u Rwanda, ku mateka yaho baherereye, ku burezi, ku burere bw'abana babo, bakaganira kandi ku mwanya umugore afite mu gihugu mu Rwanda, aho ubu ngubu afite umwanya agomba akwiye kandi nk'uko bikwiye. Uyu mwaka rero hano mu Bubiligi no mu Buholandi harimo ategurwa ku buryo bushimishije iki gikorwa kugira ngo kizagende neza. Urebye nka hano mu Bubiligi abanyarwanda batandukanye hirya no hino barimo barabishyiramo imbaraga bayobowe na section ishinzwe gender hano muri diaspora nyarwanda mu Bubiligi, ku buryo igikorwa kizaba ejo ku itariki 16 umuntu atashidikanya ko kizagenda neza ku buryo bushimishije. Hazatangwa ibiganiro bizatangwa n'abagore bagera kuri batanu barimo nka Marie Arena n'umudepute mu Bubiligi, Dr Emerine Uwizeyimana w'umushakashatsi na Olivia Ingabire rwiyemezamirimo hano mu Bubiligi, hakaba kandi na Viviane Teterbom nawe ni umubiligi uzatanga ikiganiro, akaba kandi na Marie Pierre Nyatanyi, umudamu uherutse kwandika igitabo w'umwanditsi kivuga ku bagore, igitabo cyiza cyane. Nagira ngo rero mbahe na adresi yaho bizabera, ni Boulevard de Waterloo numero 31 muri Mille Bruxelles, bikazatangira nk'uko byanditse hano saa saba n'iminota 30 bikazarangira saa moya z'umugoroba. Muri gahunda ya hano mu Bubiligi hateganyijwe n'ikiganiro kizatangwa na Ambasaderi Rugira Amande uhagarariye u Rwanda hano mu Bubiligi, hakazakurikiraho kandi n'ijambo rya Jire Bazambanza uyobora diaspora nyarwanda. Muri ibyo biganiro bizabera hano mu Bubiligi babihaye teme mu rurimi rw'Igifaransa bise valorisation des compétences de la femme de la diaspora africaine. Umuntu yagejeje mu Kinyarwanda yavuga ati ni uguha agaciro ubumenyi, ubushobozi bw'umugore hano muri diaspora nyafurika. Mu Buholandi naho gahunda iteganyijwe tariki 16 kwa gatandatu, aho gahunda izabera kuri Hilton Hotel iri mu mujyi wa Den Haag. Hakazaba kandi exposition izayoborwa na timu ivuye mu Rwanda igizwe n'abantu 13 yitwa Iby'iwacu. Iby'iwacu rero bamenyerewe hano mu Burayi kuko si ubwa mbere bahaza, bazamurika ibintu bikorerwa mu Rwanda n'ababishoboye babe babasha kubigura cyangwa se kubikomanda. Izi gahunda zombi rero zizaba muri weekend, twagira ngo tuzirarikire abanyarwanda bari mu Buholandi, bari mu Bubiligi bazazitabire. Tuzakomeza kubagezaho uko gahunda zagenze yari karirima hano mu Bubiligi. Murakoze cyane. Rwanda itajengwa na nani vijana? Rwanda itajengwa na sisi wenyewe. Kigali itajengwa na nani vijana? Kigali itajengwa na sisi wenyewe.